challenge game reka twe kujyana kure hari abahanzi urimo kumanaginga cari nanina amazina yabo bwitura yazi sirazi cyane ni Moza Fatuma Kenina Linda Charlotte chat okay urakoze cyane ikibazo cyakabiri nshaka kubaza mu mitsi ishize president republika yashyizeho guverinoma anashyiraho ministre w'intebe y'u Rwanda nyine nakurikira nkamenya nti uyu yashyizweho nkuko mugwikubye nabisomye ariko sinkomeza gukurikira ngo byageze gutya yashyizeho ko naje wasanga banda guhindura dufite ministere cumi n'umunani hiyongeraho ministere abaministere babiri harimo ministere muri presidence ndetse na ministere ushinzwe imirimo y'inama y'abaministere iyo harimo n'iyashyashya bashyizeho urubyiruko izo zombi nayirimo muri izo cumi n'umunani ndimo muri challenge game nkuko nabivuze nyine tugenda tugaruka ku tubazo dusanzwe n'umuntu ashobora kubazi ntago noneho turi bukomeze muri politike reka tujye mu bisanzwe turi mu kwezi kwa cumi sibyo nkurikije imyaka ufite watubwiye uzi amezi ya kinyarwanda ukwezi kwa cumi bakwita ngo iki ntago mbese ndabivanga kubera yuko na system nakuze nigamo ntabwo nabashije kwimetriza cyane ariko ukwezi kwa cumi kwakira n'Oktoba cyangwa se ukwakira nanone kandi kabazo nshobora kubaza ntabwo ari muri politiki ni ikintu kirimo kuvugwa muri entertainment cyangwa se muri bana wenda noneho muri siporo FIFA yaraye itoye umukinnyi Cristiano Ronaldo yatsinze nde harimo na ba Messi n'abandi na ba Neymar yewe umupira narawukundaga cyane wenda ndaguye nakundaga pe na Arsenal umuziki urankora cyane ariko atsinda nabonye abantu bajya impaka cyane noneho baravuze ngo ashobora no kuzatwara umukinnyi witwaye neza ku isi akanganya urumva ko hirya ya music n'ubundi umuntu ari utuntu aba agomba kugenda Alexi Muyoboke wenda nka weekend ye cyangwa se umunsi wo kuruhuka we umeze gute niho akazi kaba kari henshi ariko ku cyumweru ni umunsi mparira umuryango wanjye umwana wanjye ku cyumweru biragoye kuzambona ari hamwe n'umuhungu wanjye niyo namuhereza amasaha abiri ariko urumva tuba twirukansemo turara amajoro ubona akambona agiye ku ishuri rero ku cyumweru niwo munsi nambara ikabutura biranywa n'umwana wanjye ubwo iyo wiriranwe n'umuhungu wawe murashobora kuvuga se ku mafunguro wenda Muyoboke aba ari bufate cyangwa se ku cyo kunywa aba ari iki icyo kunywa abantu bajya banyuze kubona bose ndanywa inzoga njye mbibwira abantu bakagira ngo ntabwo babyemera ariko nanabikoze sinigeze mbona niba mu muryango hari umuntu uyinywa ntayinywa ariko ikintu nkunda cyo kunywa amata cyane na mu gitondo iyo mbyutse
akaraba agiye kuza ku kazi hanyuma ku mafunguro biterwa biterwa nuko naramutse ngera umuntu udakunda kurya ibyo kurya bisanzwe hari igihe ushobora kwigura ku kawunga urumva nawe mata bumva ngawe neza hari ibintu bya kizungu bya buri munsi ariko cyane cyane kawunga nicyo gikuriye cyane nyarwanda Murakoze cyane Alex muyoboye kuri kino kiganiro uduhaye twifurize ishya n'ihirwe mu byo urimo gukora byose. Murakoze cyane namwe. Murakoze cyane rero namwe muzajya mukurikira kino kiganiro ku website yacu ariyo wa eshatu akadomo inyarwanda.com kimwe nuko mushobora kugisanga kuri YouTube. Nyendi ino samu munyira bifuriza gukomeza kugubwa neza.